ma amazi cyangwa se ushyiremo isabune iyo ari yo yose kubera ko hari ahantu hari cleaning afite ubwo bushobozi nicyo ama perte aya mvuga ari normal ari clear nicyo abereyeho aya ma perte nayo nashobora kudifaringa cyangwa se gutandukana bitewe n'igihe cy'ukwezi urimo ama perte uzabona ukiva mu mihango si ama perte uzabona ugiye muri ofira. Ladies, ibyuki mwiriwe neza nizere ko meze neza aho muri hose ni buri mushyashya hano ngiye banyita Niki nkaba nguhaye ikaze umuryango mugari w'ibyuki umuryango wari on point uyu munsi rero nkuko mwabonye kuri title tugiye kuganira ku byo bita discharge cyangwa se ama perte cyangwa se mu kinyarwanda sinzi ukuntu babyita ururenda rurara so navuga ko rero ama perte ni ikintu kiri naturel ku badamu cyane cyane ko bivaria umuntu agira perte bitewe n'igihe arimo cy'uburumbuke igihe cy'ukwezi kwe bambere yo gutangira nagusaba niba utarakora subscribe please do subscribe kugira ngo ujye updated igihe cyose na upload inze video nshyashya ikintu kizagufasha gukora updated nuko ukanda akantu kakazogera karuhande rwa subscribe ukajya mu bambere babona video zanjye ntago nagenda rero ntagusabye niba utakunyana kuri social media abega go follow me on my Instagram and Snapchat just to keep up with me tudatinze rero reka tutangire video. So ya ladies nkuko nabivugaga rero amavangigo ni ikintu buri mudamu cyangwa se buri mukobwa ama perte kwa kose nubwo babyita mu Kinyarwanda cyangwa se discharges mu Cyongereza ni ikintu buri mudamu wese experiencing cyangwa se igitsina gore bitewe n'igihe cy'ukwezi kwe arimo ushobora nanone kuvaria bitewe se esura twite cyangwa se uronsa cyangwa se uri mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina ko no mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina hari ama perte umugore asohora bitewe n'ibyumviro yifite mu mubiri icyo tugiye kuganiraho uyu munsi rero ni ryari cyangwa se niki ama perte ufite aka kanya arimo aravuga ku buzima bwawe. Ibi rero impamvu tugomba kumenya nuko hari igihe biba ari indwara ama perte bitewe nuko asa n'ukuntu ahumura n'ukuntu angana hari igihe aba ari icyo avuga ku buzima bwawe akaba hari igihe ushobora kuba urwaye utabizi bikaba byakuviramo izindi ngaruka bitewe nuko utivuje ku gihe ibyo rero nibyo tugiye kureba uyu munsi kugira ngo nugira perte runaka zimeze gutya uzamenye icyo ziri kuvuga ku buzima bwawe nusanga ari ikibazo kiri gushyira cyangwa se ari ikintu cyo gushyira andanje ubuzima bwawe ukaba wajya kwa muganga ukivuza yese ugafatarana indwara ku gihe. Ma perte ya mbere rero tugiye kuganira na ma perte amwe abasa nk'umuhondo umuhondo ujya kubamo nk'agacyatsi ukuntu ubona nyine ko adasanzwe rero y'icyatsi cyangwa se umuhondo ndaza gushyira iryo bara hano hejuru kugira ngo muryumve iryo turi kuvuga aya ma perte ikintu aba yendika cyangwa se ikintu abashaka kukubwira nuko uba urwaye kuko ntago biri normale ama perte akunze cyane cyane kwiyasosiya cyangwa se gusanishwa n'indwara zandura mu mibonano mpuzabitsina nka za trichomonase na za gonorrhea nk'izindi. Izi ndwara rero abantu benshi akubera ko haje izindi ndwara zandura mu mibonano mpuzabitsina zirenze zikomeye izi hari igihe abantu benshi tutaziha agaciro cyangwa se ngo tuzifatirane tuzivurize igihe zikaba zakuviramo ibintu byinshi bitandukanye nko kuba waba ingumba n'ibindi iyo bitavurijwe igihe. Ikindi kizakubwira rero ko urwaye imwe muri izi ndwara gonorrhea cyangwa trichomonase nuko uzaba ayo ma perte yawe arimo arasohoka afite impumuro idasanzwe ya mpumuro wumva ifitemo akantu kanuka kurunturuntu wumva koko ko hari ikintu kitagenda neza ya mpumuro akenshi ubusanga umeze uri kunuka nk'umuntu ufite ibintu byaboze mu nda muri sexe cyangwa se ibintu bihumura nk'amafi wumva nyine ibintu impumuro idasanzwe. Ikindi kiza indi symptome navuga izakubwira ko ushaka urwaye gonorrhea dukuyemo cyangwa se dukuyemo kuba ufite ama perte afite ibara ry'umuhondo cyangwa se icyatsi nuko uzajya ubufite wumva ufite ushaka kwishima cyangwa se wumva uri murokera mu myanya ndagagitsina igihe ugiye kwihagarika nuko uvuge kunyara. Ikindi nanone nuko hagati navuga ngo muri sex yawe navuga ibikuta bya sex yawe birabizimba ukumva wabyimbiwe icyo gihe rero nakabuza uburwaye trichomonase cyangwa se gonorrhea igihe cyose rero uzagira symptome imwe muri izo ngizo kuko hari n'igihe uba ufite gusa ama perte ariko izi symptome zidahari igihe cyose rero uzabona ko zimwe muri ibi navuga ngo symptome nuko umukobwa wacu azaba atameze neza nicyo gihe cyo kujya ku muganga. Akenshi rero iyo urwaye za trichomonase na gonorrhea
baguha ibinini ibyo binini rero urumva kuko ari indwara yandurira mu mibonano mpuzabitsina uko biri kose warakoze imibonano mpuzabitsina icyo gihe rero biba byiza iyo wumvuze imibonano mpuzabitsina bavuze imibonano mpuzabitsina idakingiye icyo gihe rero biba byiza wowe n'umupartenere wawe mujyanye kwa muganga noneho mugafatana iyo miti kugira ngo umwe atazakira undi akirwaye akaba yongera akamwanduza ariko mifataniye icyarimwe mukiri icyarimwe noneho mukamenya n'uburyo mutangira gufata ingamba zo kwirinda n'ibindi byose Perte rero za kabiri tujye kuganira ni igihe uzabona ufite perte zisa n'umweru ariko wa mweru utari umweru navuga ngo umweru uyu mweru utandukana na wa mweru wundi usanzwe tubona mu buzima bwa buri munsi tuza kuganiraho nawe uyu mweru wo ubufete nk'ukuntu meze nk'uwavuze areba nk'amata y'ikivugoto cyangwa se amata yabaye mubanje biriya bintu biba birimo imbere ubona tutubure tw'utuzeru ubona tutanoze izi perte nazo nizo kwitondera kubera ko ziba zivuga ufite icyo bita yeast infection yeast infection rero ikunze guterwa na amahormone kwa kundi umuntu amahormone changing urabizi ko hormone ziyo uri ovulating ntago ari kimwe na hormone zawe level ya hormone ufite iyo twite icyo gihe nabyo bishaka kugutera yeast infection Iki nanone gitera yeast infection abantu barwaye za diabete abantu bafata imiti ya antibiotike burya antibiotike kubera ko antibiotike yica bacteria cyangwa se yica ibintu biza navuga ngo yes bacteria mbiziza kurwanya cyangwa se udahangarwa b'umubiri wawe icyo gihe rero ufata antibiotike cyane hari igeze genda zikica za bacteria nziza zi protecta vaje yacu bikaba noneho hatuma hagrowinga bacteria mbi zikagutera infection abandi bantu bakunze kugira iyi infection iyo bita yeast infection ni igihe ushobora kuba ubana n'ubwandu bwa sida kubera ko umubiri wawe uri biwiki umubiri wawe ubu udafite abasirikare bahagije bikaba rero byatererwaho kuba bacteria mbi noneho zidevelopa mu gitsina cyawe ukabarwara iyo yeast infection yeast infection nanone nubwo atari indwara yandurira mu mibonano mpuzabitsina ariko kubera ko ari infection kubera ko nyine navuga ko irandura umuntu ashobora kuyikwanduza niba let's say umugabo wawe yabonanye n'umukobwa urwaye indwara akaba gifite izo bacteria kuri sexe cyangwa se akaba ari porteur kwa urabizi ko hari abantu bandura indwara ntibabe indwara ntiba yabazahaza ariko bakayanduza abandi ikabazahaza koko rero yeast infection ari navuga ko ari indwara y'igitsina gore umugabo rero yabonanye n'umukobwa irwaye nawe mwabonaniraho ngaho akaba yayikwanduza kubera ko ari infection nk'izindi zose donc yeast infection rero kizayikubwira buretse kuba ufite ayo ma discharge ameze nk'amata y'ikivuguto cyangwa se y'umubanje bya cya kintu cyo kitanoza ubona ari umwera ariko ifite consistency idasanzwe nuko uzatangira kumva ufite akantu kagahumuruka atari keza ukaba wishima kandi ukumva urimo urokerwa mu gitsina kandi ukora n'imibonano mpuzabitsina ukumva urimo urababara ukumva ufite ububabare budasanzwe icyo gihe rero icyo ukora ni uguhita wihutira kujya kwa muganga sibye ko nanone nk'izindi infection zose cyangwa se nk'izindi ndwara zose zo mu gitsina hari igihe uba ubona gusa ama perte ariko utarabona izindi symptoms icyo gihe rero nutangiye kubona consistency ya perte yawe yatangiye guhinduka ihutire kujya kwa muganga kuko ni indwara zivurwa zigakira uragenda kubera ko navuga ngo yeast iterwa n'ama bacteria icyo baguha rero ama bacteria mabi baguha ibyo bita antifungo nizo zivura navuga iyo yeast infection ya mu minsi mike ukaba urakize ugasubira mu buzima busanzwe tugomba gutangira kwiga kumenya ko niba wumva umubiri wagukominitse ikintu nicyo gihe cyo kujya kwa muganga ko nicyo abaganga baberaho kandi babizi ko abaganga baratuvura tugakira So cyane cyane rero indwara zo mu gitsina kubera ko igitsina ni ikintu kibaniye neza you know mugirana ubuzima bwiza kandi nanone kibaniye nabi n'ahandi uzasanga umuntu arwara ama cancer n'ibiki byose kuko atafataranye indwara zakabaye zaravuwe zikiri ntoya kandi zigakira perte rero za gatatu nizo bita pink cyangwa se zifite ibara rijya kuba pink sumutuku ndashyira hano ibara kugira ngo ubone iryo mvuga sumutuku si move hagati ya move n'umutuku ujya kweruruka ni rose nyine ni akaroze ni agapink aya maperte tugikunze kuyagira uzarebe nk'iyo mbere yo kujya mu kibada hari ukuntu ujya nko kuri toilette ubura nk'iminsi ibiri ukabona utuntu amaperte yawe atangiye kwivangamo utuntu tw'iroze ibyo ni ibisanzwe kubera ko uba expecting ikibada cyangwa se nanone ukaba
kwa kundi tugiye kuva mu kibadaho iyo tugiye kuva mu kibada turabizi ko amaperte azayo ajya kuba umutuku cyangwa se umutuku ujya gusanisha n'umukara wijimyemo icyo gihe ni bya bindi nyine umubiri bu releasinga perte za nyuma u cleansing iterisi yawe kugira ngo ngere utangire cycle yawe neza iterisi yawe iri clean aya maperte rero igihe azaba ikibazo ni cyagihe wakoze imibonano mpuzabitsina idakingiye ukaba ufite possibility y'uko utwite ariko mbere yo gukonfirminga ndo utarakora test de grossesse ukabona haje udperte twa pink udperte twa pink twaza ukavuga ati ndugiye kujya mu kibada kubera ko igihe kibada cyawe cyegereje ariko ugashira nk'iminsi nk'ibiri iminsi itatu kibada cyawe cyaratinzeho icyo gihe rero nicyo gihe kiza cyo kwipima kubera ko hari igihe aba ari sinye ya grossesse y'uko utwite nkuko tubizi rero kugira ngo utwite ubyare neza umwana uri health ni ikibi biba byiza uyu umenye ko utwite ku gihe ugatangira ugakurikirana zira programme z'abagore batwite kujya kwicekinga kwisuzumisha kugira gute kugira ngo processe ya grossesse yawe izagende neza ubu ni uburyo bwa mbere rero bwo kumenya ko perte za pinki ari ikibazo ikindi rero kizaguha ko perte za pinki ari ikibazo ni igihe already utwite yenda uri nk'umezi abiri atatu angahe warangiza ukajya kubona ukabona utangiye kugira du perte twa pinki twa hato na hato yamara biswi umuntu atwite ntajya mu mihango icyo gihe hari igihe aba ari sinye yuko uzakora miscarriage cyangwa se inda yawe yenda kuvamo biba byiza rero niyo mpamvu navuze ko igihe cyose utekereza kutwite ipimishe ne kugira ngo inda yawe uzamenye uko yitwaramo urumva ko niba inda wigeze mu mezi atatu ukaba utabizi ukajya maperte ya pink ushobora guhita wigirira icyizere ati ikibada kiraje cyangwa se you know ukajya ni kwa kundi ikibada kirenza ariko perte zawe ziri kukubwira ikindi kintu iki gihe rero iyo umenye iyo ubizi kutwite ukabona izi perte ni byiza gutujya kwa muganga bakamenya se mu nda yawe harimo ikihe kibazo ese umwana ntabwo ari positionne neza ese iterisi yawe iri faible bakaba bakurekomanda ku kumara igihe kinini udakora akazi kavunanye kugira ngo you know usigasire umwana wo mu nda ikindi rero kizaba ikibazo nubona perte za pinki igihe wageze mu gihe cya menopause ukaba utakijya mu mihango ugatangira ukabona utuntu twa pink tudasobanutse icyo gihe hari igihe aba ari kanseri sinye za kanseri y'umura kandi murabizi ko kanseri ifatiranywe ikiri ntoya iravurwa igakira donc byaba byiza rero igihe cyose ubonye vaje cyangwa se igitsina cyawe kiri kukubwira kiri kuguha sinye z'ibintu utagenda neza kwihutira kujya kwa muganga kuko indwara biba byiza kwirinda kuruta kwivuza kandi indwara iba nziza kuyifatirana kuruta kuyivuza you know byararengeranye ntacyo abaganga bakibikozeho ladies perte rero za kane nizere ko tukiri kumwe hano kubera ko izi ni information nange ndimo ndakora research ndimo ndategura iyi video nagiye menya zika mind blowing kubera ko ni ibintu turushaho ko tubyiga mu ishuri ariko hari aho tugera tukabyibagiza kubera ko tuba dusakibona mu maso yacu perte rero ya kane za kane tugomba kwitondera nizo bita zifite ibara rya gray si umweru sumukara sumutuku ni hagati y'umweru n'ikibara kijya kwijima izi perte rosa gray ni perte zo kwitondera cyane kubera ko gray navuga ngo ni ivu riba rijya kugira ibara nk'iryivu ariko ryerutse mukuna ariko ubona atari wa mweru dusanzwe tumenyereye izi perte rero bakunze kuyita cyangwa se indwara za associating nayo ni bayita bacterial vaginosis sinzi n'ukuntu babivuga ariko urumva ko ni bacteri nk'uko nahoze mbibabwira hari igihe bacteri bitewe n'ibintu bimwe bashyira mu gitsina cyawe hasi murabizi ko hari level ya pH balance igitsina kigomba kuba gifite kugira ngo uburi health iyo level rero ya pH izamutse cyangwa ikamanuka ni hahandi uzatangira kugira iki kibazo bita bacterial vaginosis iki kibazo rero cyangwa se aya maperte nanone ikizakubwira ko ushobora kuba urwaye nuko utangira kugira ya smell nk'iyifi iriya smell ntabwo bivuze ko indwara yandura mu bantu b'ibitsina akenshi aba ari umwanda kuko iyi bacterial vaginosis ntabwo ari indwara iri sexually transmitted ntabwo uyandura mu bantu b'ibitsina idakingiye ari ubwo uyandurira mu bintu urimo urakoresha hari hasi ushobora kuba urimo urakoresha amasabune ushobora kuba uri gukoresha amaperfume amapowder yenda humuza hasi n'ibiki byose cyangwa se ukoresha imisarani idasukuye ukaba wakwanduramo iyi ndwara pH balance yawe ikazamuka icyo gihe nibwo uba urwaye iyi ndwara nibwo uzabona amaperte ajya kuba gray
ikintu rero ukora nk'izindi ndwara zose n'ukwitira kujya kwa muganga iyi ndwara rero ikaba ikunzwe kuvurwa cyangwa se ivurwa na antibiotike kwa ko antibiotike ziraza zikica n'ubundi ama bacteri mabi ari mu gitsina y'ama bacteri mabi ari mara gutera indwara ahubwo noneho ikagrowinga igatuma igahumwanya ama bacteri mabi amaze gupfa ihumwanya ama bacteri meza agakura noneho sex yawe ikaba iri health ahangaha rero ni hahandi bazakugira inama yo kunywa ama yogati yo you know yogati burabizi ko yogati igiramo navuga bakteri nziza zituma zisubiza ubuziranenge cyangwa se ubuzima bwiza igitsina cyacu donc ahangaha rero nubona rero ufite grey discharges nicyo gihe cyo kwihutira kujya kwa muganga ugatreatinga sex yawe hakiri gihe ugifite umwanya cyangwa se ibintu bitararengerana ngo bigutere izindi ngaruka mbi tutifuza you know ibintu twakabaye twirinda bibi cyangwa se tukivuza bigakirira igihe discharges rero za nyuma za gatanu nizo bita clear cyangwa se white arizo za discharge navuga ko cyangwa se ama perte twese tubona musi ku wundi hari abantu bagira ama perte menshi kuruta abandi hari nabandi batagira perte ndabakunze kuzigira muri ovulation izi ni perte ziri normale ku buryo n'umuntu azifite hari gihe ugomba no kujya kwa muganga ukareba impamvu utagira izo perte kubera ko ni ibintu bisanzwe vaje yacu biri muri cleaning murabizi ko nkuko abantu bose babizi hari na n'utabiza bimenye ko muri vaje ni ahantu hiyoza ahantu wemere koza gusa ni hari ahanze mu bikuta naye hose ariko ntiwemere gushyira agatoki n'imbere ngushyiremo amazi cyangwa se ushyiremo isabune yari yose kubera ko hari ahantu hari cleaning afite ubwo bushobozi nicyo ama perte aya mvuga ari normal ari clear nicyo abereyeho aya ma perte nayo nashobora kudifaringa cyangwa se gutandukana bitewe n'igihe cy'ukwezi urimo ama perte uzabona ukiva mu mihango si ama perte uzabona ugiye muri ovulation si ama perte uzabona wonsa si ama perte uzabona utwite si ama perte uzabona mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina mabizi ko mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina ho ama perte aba n'ubundi ari clear ariko nanone ukabona asa nk'ururenda ararenduka kubera ko nyine navuga ngo ni ko abagore barangiza icyo gihe umubiri wawe wishimye uka releasing you know ibintu bidasanzwe so ya niyo mpamvu rero igihe cyose ama perte yawe ari umweru ariko atari umweru dedede umweru ujya kuba umukiriya nk'umuhondo nk'umweru w'igi icyo gihe n'ama perte ari normale vaje yawe ibiri healthy genda ucare ahantu wigure kayogati wihe akaji k'inanasi wongere ubuziranenge n'ubuzima bwiza sex yawe so guys so yeah ladies ntago narangiza video rero ntababwiye ko kugira ngo sex yawe igire ubuzima bwiza nashyizeho excuse me ndaza gushyiraho link ya video nakoze y'uburyo ki wakwita ku gitsina cyawe kugira ngo wirinde indwara za hato na hatoya ariko mbere yo kugenda nabibutsa ko ugomba koza sex yawe byibura kabiri ku munsi n'amazi gusa cyangwa se n'isabune zabugenewe ziri medically approved no kuvuga ngo zifite ukuntu zituma pH balance yawe ihora imeze neza nk'idisturbing pH balance yawe ikaba yagutera imwe muri izi ndwara zose twabonye ikindi nanone kwihanagura cyangwa se igihe cyose ugiye ku musarani ugomba guhanagura uvana imbere ujyana inyuma kubera ko ya ama bakteri y'inyuma ntago tuyashaka kuyazana muri sex yacu ngo aze yice ama bakteri meza tugire pH unbalance pH balance iri pH iri unbalanced bidutere izindi ndwara ikindi nanone niba ama partenaire wawe mutaripimishije nta mpamvu yo gukora imibonano mpuzabitsina idakingiye kubera ko nubwo wizera wowe uzi ko nta hantu ujya ntacyo ukora ariko se wowe umwizera ute uzaba yabonanye nandi uzaba wagize gute aho hose bajya rero niho bakura ibyo birwara byose natwe bakabituzanira niyo mpamvu rero imibonano mpuzabitsina idakingiye ntago iri konseye ku bantu yino batubatse cyangwa se abantu bafite uburyo ki bakontorora ubuzima bwabo bwa buri munsi n'ukuntu bazi uko bahagaze ikindi rero igihe cyose ufite imwe muri izi infection byaba byiza wambaye amakariso ya koto kubera ko niyo adufasha kuturinda agatuma sexy breathing ikabona umwuka uhagije ntaze ngo you know ikariso izi guhambira kubuza amahoro icyo gihe uba urimo urabangamira sex yawe bikaba byakururiraho zimwe mu ndwara twajye tubona hejuru ikindi rero igihe cyose ubona watangiye kuzana smell idasanzwe murabizi ko ama perte afite asanzwe ari normal twavuze bya nyuma uba ufite ukuntu ahumura ntago ahumura you know ikiyoderi gipika ntahumura afite impumuro yayo yihariye kandi wumva ko biri natirere wumva ko nta
nta kibazo ufite igihe cyose rero wumva ufite akantu kantu kadahumura kuko kadahumura neza muri sex nicyo gihe cyo kujya kwa muganga igihe utangiye kuva ubona nta mpamvu utari mu mihango cyangwa se utwite cyangwa uri mu menopause nicyo gihe cyo kujya kwa muganga igihe cyose ufite ububabare muri abdomen wumva nabwo budasanzwe mu nda hamwe hasi nicyo gihe cyo kujya kwa muganga igihe cyose ubonye sinye idasanzwe kuko vagin yawe ni ikintu mubana kuvuga you know ukiva mu nda ya mama wawe kurinda kungana nibaza ko uzi ubuzima bwa sex yawe uzi ko iyo uri normal ku sex yawe umeze iyo ugiye mu kibado ku sex yawe iyo ugiye kovira urabizi ukuntu bumeze noneho nuzumva ikintu gitandukanye n'ibyo byose wumva mu buzima bwa buri munsi nicyo gihe cyo kujya kwa muganga kugira ngo dufatirane indwara zikibasha kuvurwa zitararengera so guys nizere ko rero natoranyije video y'uyu munsi nizere ko video y'uyu munsi hari akantu kamwe cyangwa tubiri wigiyemo niba wayikunze mpa like comment share subscribe yisangize umuntu uwo ari we wese wumva yagira akamaro kugira ngo ibintu byiza ntitukabyihererane ibyuki ntagaruko tumeze ibyuki turasangira ibyuki you know ubuzima n'ubusangiwe ubwenge burarahurwa and yeah guys mwakoze cyane rero kubana nanjye till next time guys ndabakunda cyane naho ubutaha.